Inda Rehema atwite ikomeje guteza ikibazo bigeze n'aho Ashraf ubu ngubu yataye umutwe. Akimara no kubimenya, Rehema akimubwira ko amutwitiye, yari agiye kuba yamwica kuko yamunigaguye karahava. Aravuga ati: "Weho ntago wambyarira habe na gato, iyo nda igomba kuvamo, ngewe ntago nakwemera ko umbyarira." Ese ibi bintu biraza kuba byagenda bite, guys? Ese ubundi muratekereza ibi bintu Asifiwe nabasha kuba yabimenya bizaba byagenda bite? Ese ntago Asifiwe azahita yanga Ashraf? Reka nkusabe we ugeze hano ari ubwa mbere, ukande subscribe kugira ngo wisange mu muryango mugari w'abakurikirana filime yacu Igeno Series, ukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu, ibintu ari uburyohe gusa. Kandi ndagusaba kugira ngo ujye no muri comment udusangize igitekerezo cyawe, utubwire uko ibi bintu uri kubibona. Ese uratekereza bizaba byagenda bite? Urabona bizarangira bite? Urabona mbese biri kugana hehe, ko tubona ko noneho filime yacu igiye kuba yaryoha? Ashraf ntago yiyumvisha ukuntu yaryamanye na Rehema ijoro rimwe akaba yarahise amutera inda. Ibi bintu ntago abyumva. Mubonye n'ukuntu rwose ubu ngubu atameze neza, nubwo yari yagiye kureba Asifiwe. Asifiwe yabibonaga ko atameze neza, ariko Ashraf akamubwira ko ameze neza, nta kibazo afite. Ese ibi bintu Asifiwe nabivumbura, uyu Ashraf atari yabimwibwirira ngo amubwire uko ibintu byagenze, muratekereza bizaba byagenda bite? Ese noneho ntazaba yamwanga burundu? Ko tubona ko noneho ibi bintu bikaze cyane, Asifiwe abashije kuba yabimenya, atabasha kuba yabyihanganira, kuko birakomeye cyane kuba yakumva ngo umuhungu bakundana yateye inda kandi ntabyo yigeze. Reka ngusabe kugira ngo ujye muri comment utubwire uko ibi bintu uri gutekereza bizaba byagenda. Ese urabona bizaba byarangirira he? Ndagira ngo ujye muri comment utwandikire, utubwire ngo ese bizaba byagenda bite. Reka rero nkushimire we wakomeje kubana natwe muri iki kiganiro, nkomeze nkwibutse gukanda subscribe, ntiwibagirwe kugenda udakanze like. Ciao ciao, naho utaha, ndabakunda cyane.